muraho nitwa Robin hanyuma rero hashize imyaka 20 umugabo wanje yitwa John yaje mu Amerika kugirango kwiga master's degree muri Virginia et munyuma twakoze mariage et hanyuma twagiye mu Rwanda bibiri umwaka bibiri na tandatu twatuye hirya imyaka 15 so natangiye ishuri secondaire et ni ngombwa kwiga Ikinyarwanda kuko ni ngombwa kuvugana umuryango bya umugabo wanje na ababyeyi b'abanyeshuri na muri hose bose baravuga Ikinyarwanda rero niyo impamvu hanyuma nonha naje muri Maryland kuko mama wanje arashaje cyane hanyuma rero afite ikibazo gukora ibintu bisanzwe buri munsi so naje hano kumufasha ariko umugabo wanjye ari mu Rwanda turagerageza kumeza neza yeah so sometimes I go there sometimes here oh ijana ku ijana yeah so uyu mwaka nyuma pandemic ni imyaka itatu ni bwa mbere na birashoboka kugaruka ibinywero bitanu narishimye cyane ya ni guca ikinyarwanda cyagufashe igihe kingana cyo kugira ngo ni ngombwa ni buri munsi kuji koresha buri munsi ya ni mpamvu ni njanzi kuko si niba sinjerejeza si ntabwo ari byiza muri yeah for culture for yeah non handi mfite pasiporo mu Rwanda ubwo rero ni njanzi kujerejeza cyane yeah urumunyarwanda yeah turi bace ariko barahari bace ntekereza ko ni njanzi cyane kuko mu Rwanda hari abanyeshuri so natangiye ishuri hanyuma twabonye ko education uburezi ni njanzi cyane ubwo rero abakobwa bacu bari abanyarwanda nabonye ko nyuma jenoside birakome kureba amashuri meza ubwo rero nabonye ko twebwe twese hamwe dushobora gukora neza gufasha uburezi mu Rwanda gufasha kuko mu Amerika hari abantu benshi batekereza ko muri Afurika ntibishoboka gukora nation building neza cyane ubwo rero nabonye ko birashoboka so I want to join abo ngabo bavuga cyangwa bumva ko bitashoboka wababwira iki so nabonye ko hari ibintu bisanzwe nka gukora isuku gukora urugero umuganda gukora abagore bashobora gutora mu Rwanda abagore bashobora the women can be involved in the country's politics natangajwe kuko igihe nagiye gutora mu Rwanda bakoze hari uvugiki there's like an ink you put your finger in the ink and nabye izina ryanje hari list nka hano so there is a list with my name my ahanhu aho natuye
hanyuma twagiye ahantu I can say private place to write. Eh, hanyuma tuzinze ikipapuro hanyuma dushobora gushyiramo muri boxi. Robin, ndagushimiye cyane. Nanje. Umwanya wahaye ijwi ry'Amerika. Sawa, murakoze cyane.